ubwo se yabarazitaye gute yabarazitaye gute impapuro z'ubugore yagure yazijugunye none se ahubwo bari abaturanyi bo nka bamakurata nari namubajije nari nabimubwiyeho ambira ko rwose bagurisha biza byibuka hari abantu benshi nta kibazo ehogende ndaguha nomero z'icha nzabaryanisha pak mishire mbere Ya gomba kuyama mbere nyine subizi se. Mishire mbere. Ya gomba kuyama mbere nyine subizi se. Okay. Na Joy! Uziko mama Diane sama kwezi shato azibura neza neza. Kubuki yaziburiye se arundi muntu babana munzu. Ntaje byanyu. Ubwo umwana se niwe wazite. Sumari yaziba umwana uhageze ejo bundi akakanya yamenye aho Madiane n'ubwo yamenye n'ibyo aricyo. Nasaze mu mutwe nayo bicyo gukora kandi uwa mugore ngo afite mbese afite amashaga garavuga ngo arabishaka ku ngufu ariko mwana yawe. Uzo muzaba umuhanye. Ariko sunari ibyo bipapuro ariko byumvikane ko muri ya misi mama aza i Kigali wenda niho babyinje nange icyo kintu ndagitekereje dia kuko none se ntakumva niyo umva niho babyinje rwose ese baba barije gute mu nzu mama hari babyibye adahari byaranyuranye mu cyo gukora ziriya mapuro twe twazibitse tuvuga ati ibintu by'amasambu biragorana biteza ibibazo byumvikane ndavuga ni reka mfate amafoto kopinya rike hagira ikibazo kivamo dore ko nagize n'impungenge za Caravelle wagurisha ibintu byose ngo aragiye ariko muyo ntugire ikibazo nese umuntu mwaguze we ntafite ibipapuro yasigaranye se ibyo byo wabiha amahirwe ngo ariki kubera yasi iki ntabwo yapfa kujugunya ibipapuro gutyo bibaho se none se dia niba yaraguze aho hantu rwose nkiri mu cyaro nabonaga bahahiye niba yaraguze n'akagurisha undi n'uguza akagurisha undi n'uguza akagurisha undi ubwo urumva biri he ntabwo yigeze agurisha ariko nawe byizeye uretse ni icyizere nyine ni icyiza ariko kizemenye ko kiraza amasinde ariko niyo haba haraguze undi nawe yaba afite ibipapuro yagaragaza n'uwo baguze rero none se ubwo ari uwo baguze bumva byagaragaramo gute ahubwo dore ikintu ntekereza buriya Diane biriya bintu ngiye kwihagurukira mbishyiremo imbaraga kuko hari ahantu nahange mu munani wawe ubundi ubwo bigiye kugutesha akazi ngo ugiye mu cyaro ubundi kufite ibintu byinshi uzagura n'ahandi wabiretse Diane ko ugira umwana ngewe mpamvu ubutaka bwanjye buri hariya ariko ivuka iwacu mbuhari mbuhe umwana wagabaniwe ndase akarya umunani w'akawumara Diane urumva ibyo bibaho nase ubundi kubera ko mwemereye ko uriya mugabo muvukana agurisha ahantu hose ariko ubundi uburenganzira kandi muzi neza ko yari afite umugore we yaramusinyiye natwe ntabwo twari kubyemera ya dasinyo turabwiye tuti Caravelle ibyo wakora byose ibyo uri bukore byose umugore we nadasinya ntabwo ibintu tubyemera nk'umuryango umugore we aremera avuga ngo gende gusinya he aravuga ngo bafashe icyemezo cyo kujya Tanzania
twebwe nk'umuryango twari gukora iki niba umugore n'umugabo bemeye gusinya hari undi wundi wari kubizamo ko nta mwana bari baragiye cyane ko yaragiye no mu kindi gihugu ubwo atari bugume nyine ari wabo ntabwo mwari kwanga twe ntabwo twari kwanga ubu ni ukuvuga ngo nabyo bigiye kugutesha umwanya bigutesha akazi utuma umutwe hasi nkawe none se bigiye kuba ngombwa ko njya mu cyaro nye uzi ko mbona hanzashiduka wirutse no ku musozi kwereba ibibazo ugira Dia, none se bibazo ko nawe wabihungira ngo iyo wavutse nyine wahuye n'ibibazo bigomba kubaho Dia, nta kindi nakora uretse kujya biriya bintu Dia, ndakubwiza ukuri ku Imana ntabwo jyewe Paul ushobora guhara umurimo wanjye Dia, icyo nakwisaba uko hangana ndahazo aho mama Dia afite hiwe aho yubatse hariya nahe ntabwo handeba sibyo nzi uko hangana na metero zihari rero ngomba kubikurikira rero Dia, ndabona bya biryo nzaniye binyakiye ndagira ngo ugende uzanire agafanta sibyo Nu ești un om, nu ești un om. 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 Telefonul este mai ieftin. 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 Mama, nani njye kureka ko Serine mu bana aho ngaho. Ariko rasa Serine se gutwara. Urabeshye. Kuri ku Imana pe. Aho yewe na kamariza wari warumukoze. Ora. Sha ndumva bikaze. Aragutaguta guta mu nzu. Mbega umugabo mubi. Noneho yanasabye priya. Ye baba we. Ubu nyine ni yewe na wa mukoze wanje wa kera witwa kamariza. Umva rero. Nasarine yarantaye umuntu n'uko ufite amakuru ariko mbere yuko nyakubwira ugomba kubanza ukaba amafaranga umva rero amakuru mfite mbere guhura na Diane muri karitsi wacu Eh, kandi urumva aho Diane ari nti habura Paul. Yego kuri naho ubukora. Ubwo rero twarahuye arambwira ngo ari muri karitsi zacu, urumva nyine nshobora kukurebera ahantu ari ubundi ukaza nkakwereka, ukanyishyura. None se ko uko nakuyobewe Joy, none humbeshye. Oui. Bonjour, c'est Mathieu. Il y a un autre pour le faire. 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 Il y a un uzaza makwereke none ubundi ugiye wari kuzaza uzatunyishura na kibazo betegenza kwishura eh sawa none najya nkubwira makuru mufite rero ubwo ngubwo nyine ushaka amafaranga nanyi nzahakwereka uhita unyishura uhancakire wego sawa sawa kashukura ko Sawa. Cyakora reka mubwire. Barya bacu umugani ngo akanyoni katagurutse nikamenye iyo bweza. Uze. Mfite amakuru meza. Usiko yambwiye ngo yabonye Diana ava ku ishuri ngo bimukiye muri karitsi yimwe. Ariko yabimbwiye kuri telefone ngo Diane yamubonye avuye ku ishuri bimukiye muri karitsi yimwe. Ubwo rero urumva ko azi ubwo tutangiye kumenya ko azaho Diana ari. Naporo tayari twamubonye. None se abana na Serene? Oyo. Serene aho hari ubwo nyine kuva bayabonye
Diane, Diane, bivuge ko abana na Paul. Nyine nubundi birumvikana Diane abana na Paul. Ubwo rero ikizikurikiyeho ni ukugenda nkabahiga nkabagwaho. Ahubwo reka nkubaze. Ningenda aho uzajyahe? Cyangwa uzaze twijyanire? Ngiye kwishyuza. Ako uzi ko ari byo? Uzaze tujyane nawe ugende wishyuze Paul. Ngiye kwishyuza Paul amafaranga yanjye. Ashobora kanyisha. Ubu wajya he? Nakoreye Yesu nagere kuko cyo. Mukuru wawe nawe ntabwo wamuhinguka imbere mwakwicana. Nako ugiye nakongera nkahamagara mukuru wanjye nkamwinginga nkareba. Oya nta mpamvu. Uzaze tujyane. Aha. Ndabitekereza ahubwo nyine gishoboka nicyo ndi bufate. Cyakore kamubwije ndashonje ndashonje pe. Sha mukuru nari mpfuye pe. Ubu se wavuye iwanyu usanga he? Yewe navuye mu gitondo. Wakoze urugendo rukomeye. N'imvura yaguye. Imvura yasindutse ku muryango. Sha nanjye nari mpfuye mva kuva naviriye iwanyu. Yesu kuva cya gihe wahawe. Umva haraga kubitwa n'inkubu ubu ndi gutekereza umwana wanjye nahasize. Narwaye ibintu biramekenya ibindi bikaza. Umva ubu sinzi ukuntu nzabigenza. Ariko humura nta kibazo. Uzakira. Ubundi uriya muryango njyewe kuva nawe ushakamo nta mahoro nigeze mbona. Nagize gutya nkundana n'umugabo wabo nkunda ndamubuze nduhanye n'umwana iwacu baramunyirukananye ngaho none reba ukuntu nahavuye bwa mbere nari nkoze impanuka bwa kabiri ngarutse reba ukuntu nahinamiranye nabaye ubu se nzamenya ubundi by'uriya muryango ari ibiki uriya muryango nanjye njya mwishisha nanjye ndawishisha nubwo duturanye kuriya ndahishisha rwose ariko wucecekere humura none se ubu nzakora iki mubye humura wowe uzakira cyacu buriya ngo ni mama Diane ntaroga ntabwo nanjye mwizera ntabwo mwizi hakuzahabe yarangeje babarira nkawe nk'umuturanyi mbwira uriya mugore ubundi kuva yankora umva numvise mu mubiri wanjye biyagaye bimwe umva urishishe ewe komana umva ntabwo nanjye uriya muntu njya mwizera biri seriye ntabwo mwizera mama Diane rwose icyo nzi cyakorana n'abapfumu umva mu bapfumu gusa se ni n'umurozi umurozi gahanga aha ntabwo ubizi wowe ntabwo ubizi mama Diane ubugome afite hariya hakurya ako se wowe ko nawe igishyika none afite ubugome burenze ukwemera yewe se uzi ko twizimbye mu magambo ntibagirwa kundi uriya mugore njye ndumva ngiye kumuhamagara mama ye nimero ze niba uzifite reka nziguhereze reka nzirebe umva ndamubwije ukuri umubwize ukuri gushoboka kose ahubwo se arabizi ko waje nawe ntabyo azi ntumubwire ko ndi hano uramenye munaje mwihishe ntabwo yamenya ko naje amenya ko naje byaba ari ibindi 0 7 8 2 7 yego 2 5 2 5 2 4 3 umva muhingukirize ko nageze aha byaba ari ibindi ingamba nkereka Urumisha Hello? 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 Hello?
Amakuru. Amakuru ni meza. Ese mama Dia ntabwo roga ko ngiye gupfa. Eh? Ntabwo roga. Ese mama Rebe. Oya wimbira ngo ese mama Rene. Ngiye kuva nabi wanyu. Ubwa mbere naraje mbura abantu nakoze impanuka nari ngiye gupfa. Ngarutse kuva wankoraho nabuze amahoro dore nararwaye ngiye gupfa. Kandi kuva nahura na musaza wawe nta mahoro nigeze mbona. Nzanye umwana mvuga ngo ndikingiye ibibazo none nanjye nararwaye. Ubundi ubwo ntabwo uroga cyangwa uwo muryango wanyu urimo ibidayimoni. Winsetsa di, winsetsa nimereye nabi. Umunani si uko ubizi umwana ahabwa umunani kwa nyina cyangwa buhabwa kwa se. Uwo munani niba twarawujyanye nkawuvuzamo musaza wawe. Oya ngwino uzaza ubanze unkuremo nibyo washyizemo. Ubundi njyewe ninakubona sinzi ko tuzakiranuka. Naho iby'umwana wanyu byo naramubazaniye nta bindi mumbwira.